Turabasuhuje. Yesu ashimwe. Bene data bakundwa, Uwiteka bishimire kandi akomeze kubana namwe muri ibi bihe, kandi mukomeze mushikame, mukomeze muhagarare gitwari, mukomeze kandi mwizere Uwiteka, kubera yuko niwe twemeye kandi niwe ushobora byose. Turi rero muri za nyigisho zo gusenga, turacyari mu buryo twifata dusenga. Tumaze kubona gusenga twicaye, tumaze kubona uko dusenga dupfukamye. Iyo wicaye utuje, witeguye ikiganiro gituje, uba ushaka ubusabane. Wicaye araganira kandi agasabana, akumva neza ibyo abwirwa, kandi akagira n'icyo abivugaho, akagira n'ubusabane n'uwo baganira. N'Uwiteka rero turicara tugasabana nawe, tukumva icyo atubwira kandi natwe tukamubwira. Kandi twabonye ko gusenga upfukamye ni uguca bugufi, ni uguha icyubahiro Uwiteka, kandi ni ukwitanga, ni ukwiha Imana wese, ukemera yuko iyobora ibyawe byose. Ni ukuvuga rero ko ubwo buryo twabonye bwose si ubwo ngubwo gusa, hari n'ubundi tugiye kuvugaho uyu munsi, ari bwo guhagarara. Tujya tubona akenshi mu nsengero cyangwa ahandi basengera, umuntu asenga ahagaze, cyangwa se akaba yari yicaye ukabona arahagaze. Gusenga, ushobora no gusenga rero uhagaze. Ese guhagarara bisobanuye iki? Ese ko abantu bahagarara cyangwa se bakagenda? Reka twifashishe ijambo riri mu Befeso igice cya 6:14, aho ijambo ritubwira ngo muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Ni ukuvuga ngo iyo uhagaze, umubiri hafi ya wose uri ku kabarore, uhagaze nyine. Niyo mpamvu bahita banavuga ngo mukenyere ukuri, mwambare gukiranuka. Mbese gukiranuka gukingira igituza, ni ukuvuga ngo urahagaze kandi uremye. Kandi uhagaze ni ukuvuga ngo hari icyo aba yiteguye, cyangwa se hari uwo aba yiteguye. Dushyize mu buzima busanzwe, akenshi iyo turi ahantu twicaye, hari igihe tuba twicaye wenda dutegereje umuntu mu nama, cyangwa se mu materaniro, cyangwa se mu biterane. Umunyacyubahiro twari dutegereje yaza, tugahaguruka ndetse tukanakoma amashyi. Hari n'igihe kandi tuba turi hagati mu kibwirizwa, umuntu yafashwa n'ijambo agahaguruka ndetse akanakoma amashyi. Guhaguruka rero hari icyo bivuze. Ntabwo ari uguhaguruka gusa mu kavuyo, ahubwo hari icyo bivuze. Ni ukuvuga ngo uhagurutse ni uko hari imbaraga aba yumva yongerewe. Hari imbamutima ziba zize muri we zituma areka kwicara agahaguruka. Uhaguruka rero bigaragaza ko hari igikorwa yiteguye gukora. Uhaguruka kandi bigaragaza yuko ashikamye, akomeye mu byarimo, yizeye kandi ahamanya n'ibyarimo. Rero akenshi ntawe uhaguruka ari mu bwoba cyangwa se ari mu rungabangabo. Oya, umuntu wese ahaguruka ari uko ashikamye. Kandi guhaguruka nyine, haguruka ni ukuvuga ngo iyo umuntu akubwiye ngo haguruka, aba asa nk'ukumaza ubwoba. Guhaguruka rero, uhaguruka ari uko witeguye kugira igikorwa ukora. Natwe rero duhaguruka ari uko twasabanye n'Imana, kandi twiteguye gukorana nayo muri byose. Twiteguye kumva ibyo itubwira, twiteguye kandi kubishyira mu bikorwa. Nyuma rero yo kwicara tugatuza, tukumva icyo Imana itubwira, nyuma yo gupfukama tukihana ibyaha byacu, tukiha Imana twese, kandi twarangiza tugaca bugufi, tukumva ko ariyo ishobora byose. Turarangiza rero tukuzwa, tugahaguruka, ubundi tukagenda ku murimo yadusabye, ubundi tukajya gushyira mu bikorwa ibyo twavuganye. Rero mwene data, ndakwingira kugira ngo wakire izo mbaraga ziri mu guhaguruka, wakire izo mbaraga zituma uhaguruka, uhagarara ushikame, ubundi ukomeze urugendo uri kumwe n'Uwiteka, uri kumwe na Yesu wagupfiriye, uri kumwe na Yesu waguhuje n'Imana, kuko ari we wenyine uhuza abantu n'Imana muri iyi si. Uwiteka rero abaha umugisha,
Uwiteka abagirire neza. Ubwo bwari uburyo bwo kwifata dusenga, bwari uburyo abantu benshi wenda mwari muzi ariko wenda hari mutazi ibisobanuro byabwo. Ni ibyo ngibyo rero, ngaho mukomeze mukurikirana ubutumwa, kandi niba ari ubwa mbere wari utugezeho kanda subscribe kugira ngo n'izindi nyigisho zikugereho ku gihe, kandi ukomeze urebe, hari n'ibyigisho byatambutse byinshi kandi byakugirira umumaro, byakubaka mu mwuka ndetse no mu mubiri. Uwiteka rero abaha umugisha, Uwiteka abagirire neza, Uwiteka abarindishe amahoro ye, kandi umugisha we uva mu ijuru ubaheraho mu ijuru. Komeza ubane namwe mwese n'abanyu bose mu izina rya Yesu. Amen.